Mbasuhuze mbifuriza igitondo cyiza abakunzi b'umuryango TV Genda Joseph akuzwe umuremyi ndi kumwe na mugenzi wanjye Karegeya Jean Baptiste mu kiganiro karayifunge yego Karege harashize ntabwo twaherukaga ifunge yashwe suza abanyefunge imvura yahaguye ubu tumeze neza akavura kariho karagwa yego tugiye gutangira amashuri agiye gutangira n'ibindi ubona ko n'ubuzima buriho bugaruka bwa covid ubona n'abantu bikingize hari abari kubitinya niba inkingo zabonetse abantu bagomba kubyitabira muri makeya ibihe byiza tumara gukingirwa turi benshi ibikorwa byinshi bizagenda birekurwa ibihe byiza biratwugarije yego ni mu kiganiro karayifumbwe tugiye kuganira ku kintu gikomeye reka mvuge ko gikomeye cyane Karege reka mere ku ngero tariki 11 z'ukwa munani i Rwamagana umusore ejo bundi yararashwe bwarenze ku mabwiriza na bagenzi be polisi yaramurashe ngo ari kumwe n'abagenzi be bariruka uwe ngo ashaka kwirwanya ngo atura umupolisi hasi hanyuma ngo mugenzi we aramurasa 31 z'ukwa gatatu muri 2021 Kwizereme yarasiwe Gicumbi agiye kwiherera yarakurikiranweho ibyaha byo gufata umukobwa ku ngufu akamujomba n'igisonga akamwica byatesheje amahirwe umuryango w'uwo mukobwa n'abandi bose wo kubaho ubutabera indishyi n'indishyi kuba baregera n'indishyi kuko indishyi zishingira ku rubanza mpanabyaha rwaciwe 17 z'ukwa munani 2020 Nsengiyumva Evariste w'Ingoma muri Zaza yarashwe ngo ashaka kurwanya polisi nawe yego hanaho hari ku mabwiriza ya covid 24 z'ukwa gatatu 2020 Inyagisozi muri Nyanza uwitwa Nyandwi w'umusirikare na Nyirimana w'umumotari bahekanye abapolisi barabahagaritse banze guhagarara ngo bageze imbere polisi abasanze yo ngo barashaka kubarwanya hanyuma barasa bose ko ari bombi imirambo yamaze igihe no mu buruhukiro kuko tariki ya 3 z'ukwezi kwakurikiye yarasiganiwe imiryango yabo yahaba bitaro byabwiye ngo baze bayishyinguze batababashye babishe nibabashyingure uretse ko banasabaga ko umusirikare yajyanwa mu irimbi rya gisirikare nawe yari yarashwe se hari umusirikare witwa Nyandwi bari kuri moto harimo n'umusirikare umutaro ndari umusirikare baraswa nande n'abapolisi ngo barenze ku mabwiriza ya covid eka ntandukire ubwo nyine mu bya covid hari n'uwaguye Cyungo urumva hari n'uwaguye Ikarenge muri Rwamagana nawe kubera ibya covid kubera ibi bya curfew Ikarenge ejo bundi imbere gato yari umwana wa Kicukiro yagiye gusura ngo hari n'ejo bundi bibaga mu ringa z'umukire waho komeza tujye mu mirwano tariki 29 z'ukwa munani 2019 vice mayor w'akarere yakubise umugore we amupfura imisatsi baramufunga aregwa ibyaha byo gukubita no gukomeretsa no guhoza ku nkeke umugore we vice mayor barafunze yego ntago hitawe ku cyawe yagarapfaga n'umugore we cyangwa uruhare rw'umugore we mu byaha byabaye ubundi mu mategeko Karege buriya turaza kugira banza urangize izo ngero nanjye ndakunganira tariki 13 z'ukwa kabiri 2021 Gitifu wa Cyanzarwe Kazende Beritiye yakubise umuturage 14 z'ukwa gatanu 2020 ubwo n'umwaka washize Gitifu wa Cyuve Sebashotsi na Daso n'uw'akagari bakubise umuturage mu isoko umukobwa bamugaragura mu muhanda aziraga apfukamunwa nitujye ku bitsina by'abaturage turi bukomeze ibyaha bakubise umuturage sibyo ejo bundi mu kwa gatandatu Gitifu wa Muhondo bakubise umumotari wari ugiye bashaka kumunaga mu kiraro ibyo byongeraho bakwegera mu kiraro yaravuye Muhondo ajya Muyongwe ni mu karere ka Burera ni Muyongwe ni Gakenke aho bombi ni Gakenke ni muri Gakenke urakoze cyane ahangaha naho abayobozi ubwo reka nkunganire ejo bundi mu cyumweru gishize umuturage wari ufungiye kuri station ya polisi ya Rugarama muri Gatsibo yarakubiswe arapfa ubu komanda arafunzwe
n'abandi baturage yari yagiye arezwe n'umugore kwa muraza ku nkeke birangira gutyo urabyumva barakubita arapfa sinza ahandi bavuze hano Kagugu hakunzwe kuvugaho umanza byari bihaza ariko na Gisozi abantu polisi irasaba abantu umunsi ku wundi byakunze kuvugwa hari wibuke na gitifu muri Gisagara n'uwitwa Tumusifu harya bakubise umwana nawe mu gihe cya covid umwana arapfa ariko we yarabikemutse igitifu se ariko umwana ntiyazutse we mu nkiko basanze iyo turaza kubireba ntabwo ari inkoni za gitifu iyo turaza kubireba ku nkundamahoro abantu bane bamaze kwiyahura ku nzu imwe Nyabugogo gusa washaka yarekeraho yego kuvana kuri bukuru ku itariki 10 z'ukwa gatandatu kugeza ubu ngubu yego bane bamaze gutaha ariko mu kwiyahura hari undi mukobwa waruretse kwinaga muri Mukungwa nawe arapfa urumva hari uwikamonyi wazamutse mu giti hejuru nikamonyira mu nturusu hejuru umukecuru yego hanyuma tukavuga wenda dusubiye inyuma mu baturage umunyamakuru yakubitiwe mu karere ka Nyagatare ahantu hari za bariyeri kubera covid atakiyemeye ati reka ntabwo bakukubise ati twabaye aho bakubita shaka ibyo n'uguhungura ivu baguhunguye ivu twabaye aho bakubita yego twagize experience z'imfu zidasobanutse utamenya niba ari ukwiyahura niba ari ukuraswa Maître Mukunzi yaguye kuri poste ya polisi Indera Gashagaza Fadi Gashagaza nawe umurambo we wasanzwe hari y'Indera nta suite ntago izo zo n'imfu zisanzwe ntabwo zisanzwe yataguye mu buriri wasanga umuntu yumiye kuri vola ye ahantu adatuye abamwishe se oya ibyo ni ibigomba iperereza nibyo turaza oya hari bitagombera vare ni kaporari runaka arashe runaka yego ibigombera vare tugeze no kumva gitifu wa Muhanda muri Ngororero wagendanaga inkoni muri butu y'imodoka cyokora we kaboneka yagiyeyo avayo amweguje ariko yari umuyobozi ugenda n'inkoni akazi ari ugukubita Karege ibi bintu umuntu ashobora kubyumva kumva biravangavanze ubwo ntituvanyemo kese za Kizito biyahuriye muri Mabuso tuvanyemo kese z'abandi baturage hirya no hino tuvanyemo kese wayidamange wakomerekeje umupolisi mukuru gukubita umupolisi mukuru yanze ko afatwa akamukomeretsa kwa Rwigara banze gukingura abantu burira urugo bagomba gukoresha inzego bunga sibyo ibi umuntu yabikubira mu ngingo eshatu umuntu akibaza ikibazo kuki abantu bari kwiyahura byo gupfa kwiyambura ubuzima urakoze cyane kuki abantu bari kwiyahura ku mategeko bakiyahura ku mategeko bagaca amazi ubuyobozi n'abayobozi bo ubwabo ugasanga ni vice mayor azi ibyaha byo guhohotera uko bingana gitifu w'umurenge azi gukubita umuturage icyo bivuze ariko bikamurenga azi ko mu mategeko y'u Rwanda hatabamo gukubita sibyo kuki abantu bari kwigomeka no kwiyahura ku bashinzwe umutekano kuko ari gitifu wakubise n'uwari gukubita bose bafite icyo bahuriyeho umwe yigometse ku mategeko undi nawe yiyahura ku mategeko kandi bose rurajyana ibyo byose bifite aho bihurira niba uwakabaye umuyobozi atari gukora kiyobozi ari kugaragaza ibintu biterekana ko ari umuyobozi n'umuturage azagera ashira ubwoba burya ntakubeshye biraza guhura no kwiyambura ubuzima kubera ko kurwanya umuntu ufite ikintu giturika wowe ntacyo ufite n'undi uragana ku rupfu iyi depression na stress ihari guta umutwe kunanirwa kwirenga kunanirwa kwifata ku bantu utakekaga biri guturuka kuki nicyo kibazo natwe hakorwa iki abadukurikiye hakorwa iki gitifu umurenge yego urimo ni gute ngo kubita umutungo umuntu ufite lisanse wize amashuri neza ufite umuryango n'abana umaze mu kazi igihe azi ko inkoni zaciwe kugeza no kumenya afu y'imbwa igacibwa akumva ko kurenga ku mabwiriza ya covid aho kugira ngo uhagarike umuturage umwigisha iby'amasaha urashaka kunaga mu kiraro icyo gihano kibaheye hari umusaza twari duturanye witwa Dawidi yari mugufi
okay ntabwo yari mugufi ntabwo yari muremure kangoreshe yari afite uburebure budahagije oya ntabwo ari muremure noneho akaba undi witwa Rubambura inkiko Imana imuha amahoro n'umugisha asuhuze n'abana be bajyaho kuko bari ku gasantere umusaza aramureba sinzi ikintu bapfuye umusaza arazamuka rwose yamurebaga nk'ara hejuru amushyiramo urushyi rwiza umugufi akubita umuremure yego ni nk'uko umuzamu wa Kiyovu yahoranye kera yarunya bikamigi akarumushyiramo ariko ntabwo Rubambura inkiko aramureba mu gihe twese tuvuga tuti aramwica hano hapfuye umuntu responsable arapfuye Dawidi yari responsable aramata n'itegeko rigukubise sha umugufi responsable avuga ati ukuzwe n'itegeko nabwo barati n'itegeko rigukubise sha ariko icyo gihe urumva Rubambura inkiko yabaye imfura n'abantu barabiseka birangirira aho gaho tukubiswe n'itegeko ariko icyo nshaka kuvuga nuko iki tegeko rikubise ntago gihaguruka gitifu abayeho ate ubundi gitifu ajyaho ate ni muntu yenda mwikese y'abayobozi tujye kwaba abayobozi uburyo bari kwiyahura ku mategeko uburyo bari kunanirwa kwirenga uburyo nabo biri kubarenga gitifu ajyaho ate agakora iki kuko gitifu ayobora abaturage bangana na komini ya kera ugiye kureba neza ntatorwa ashyirwa akora ikizamini akenshi ntabavuka naho azabaza akagari kanaka ko kageze abaturage bamwakira gute ajyaho ate akora ate we azate nibaza ngira ngo gitifu w'umurenge usibye ababiri 6 nibo babaye nk'abashyirwaho ariko nyuma yaho bakora ibizamini bamara gukora ibizamini hakabaho ariko barabanza bakarambagizwa nubwo na procedure atari uko imeze hakaba n'ikintu bita vetting nacyo kimaze kuzamo ruswa yifitemo imbaraga si ruswa kirakirwa nabi kuko iyo vetting niyo ishobora kuvamo kubeshya ntabwo nibaza ko gitifu acyuve yigiye gukubita uriya mukobwa ngira ngo n'ahandi wasanga ushobora kuzura umugeni mwiza urugo rukakunanira nabyo bishoboka icyo tukemera hanyuma se mwitegurwa ryabo urukunaniye bigenda bite oya uretse gatoya tujye tureba impande zombi dufate gitifu w'umurenge umaze kwimurwa nk'inshuro 5 mu myaka 3 amaze mu kazi no kuvuga nta namwe kumwirukana biranze kumwigisha ngo ahinduke biranze ariko agumye mu kazi nta namwe yigeze ahinga idodo ngo zere ibase byivuze ngo azisarura avuga ati mwimisi sindi guhaha idodo sibyo uwo ni gitifu gitifu ugiyeho bamuhemba 400 bitagira muri 500 akabona n'imodoka ariko ashaka imodoka y'ibirometero nka bingahe bitageze byaba ari nziza ari nshyashya ariko hari n'ibirometero yego bakamwishyurira icya kabiri cyangwa itagira bakayimuha nta musoro yenda yatse credit bakamuha nta musoro ariko yatse atarayikeneye itagiye no gukora akazi ke si imicanga itunda si iki sibyo bakamuha ramusamu itageze mu 500 ramusamu ubwo ni amafaranga yo gutunga iyo modoka yo essence na fonctionnement y'iyo modoka credit yishyura iba ari muri 400 na bari ndi kukubwira so kugenekereza mwibyo ni mwiyo range no kuvuga credit yarangiye yahuye na ramusamu bamuhaga sibyo none bamuha credit yaramusamu yajya ku mushahara we ba vice meya na ba meya bemerewe indemnité kilometrique na amafaranga bakwishyura kubera ibirometero urugendo rurenze ibirometero 30 wakoze barayabishyura baje mu nama iyo bagize gute gitifu henshi ahantu aturuka ku murenge ajya mu nama ku karere nta birometero 30 bihaba ntabwo babireba ariko bishyura ayo mafaranga kandi bishobora no kurenga sibyo bishobora no kurenga kugenda agaruka iyo upimye urugendo nongere nkunganira usibye ibyo ngibyo ongeraho ko ntagira amasaha y'akazi akora amasaha yose uyo bwo najya ngo ngere ku cy'ubukene nkirangize wa muntu ari bukore mu mushahara we
yigurira esanse, yigurira amapine, yigurira asiranse, ba bose bahabwa indamunite kilometrike kandi ufashe umurenge, sibyo? Hariho n'imirenge unyura mu wundi murenge ngo ujyeho kugira ngo agereyo. Yego nyine ushobora kujya bagere ku karere se hari n'urenga 5 n'urenga 5 sibyo? Wareba uwo muntu amafaranga ahabwa niwo umushahara we warangiye. Gitifu wa Cyanika kugira ngo bajye mu nama ku karere ka Burera uzi imirenge yarenga 5 kandi nta birometero 30 birimo, birarenga ahubwo ubwo yenda barayamuha Gitifu se umurenge ibirometero 30 baguhinda muri kilometero, sibyo? Ariko ibaza indi mirenge kuva ku murenge, ahubwo hari usanga no kuzengurukiye ugasanga igice kimwe kiri inyuma y'umusozi, ikindi kiri inyuma y'umusozi cyane rwose, ugasanga ni komine ebyiri. Izo za Muyongwe twavugaga na za Muhondo nuko biteye. Uwo Gitifu amafaranga deja yashize, nibiryo uzumva Gitifu ngo yafungiwe ishyamba ukagira ngo ni umuswa, ngo Gitifu yari ishyamba. Ufite hari ibyaha wumva kuri Gitifu na fonctionnement ntago imirenge yose nacyo ubavugire, ntago imirenge yose inganya frais de fonctionnement. Hari iyo bambwiye ngo baha 100,000, iyo baha 200,000 mu gihe hano za Kigali za Muhima baba kubita nka 3,000,000. Uwo muntu kandi agomba gukora, bose bagomba gukora bose. Gitifu ayoboye bikageraho muri fonctionnement kugira ngo afotoze urupapuro nkuru yikora ku mufuka, kugira ngo yakire umushyitsi uje arikora ku mufuka kuko ya fonctionnement yarashize. Ugasanga ni imyenda y'umurenge, ni imyenda y'umurengera kugira ngo akazi ke gakagende neza, akageraho akora kuye. Niyo mpamvu niyavuyeho rero ubuzima bwe bushobora kuba mu kaga. Byaterwa n'icyamuvanye. Hari ababaho ubuzima bumeze nk'ubwo gusabiriza. Kuko kugira ngo Gitifu azabashe kugira icyo asagura kiretse usanzwe ari mu miryango. Icya kabiri ugomba kumenya, ese avaho atarateguzwa se? Hari uvaho ya credit ikirimo, imodoka ntarayishyura, naga credit yafashe kukubaka inzu ntarakishyura, n'inzu ntiyuzuye ngo ayijyemo, fizibure zigasota. Ofete rero ikintu cyose cyatuma zisota n'akaguru yagaca cyane, aratekereza akavuga ati twongeraho ikintu kibi cyane. Ayoboye 17,000 ako nta decision nimwe afata ku mibereho y'abaturage be. Yego, niba ari ukwirinda covid ntabwo ashobora kwicarana na directeur wa centre de santé ngo bavugane assessment arategereza ibivuye iyo muna minisitiri i Kigali. Igihe 6 ba mbere bari i Kigali banduye na za Nyabitekere bari muri guma mu rugo, nawe ubwe n'umuturage atamaza ati twebwe kutugwisha mu rugo nta murwayi rwahaba, ntabizi sibyo? Akabari abari bakire bari mu mahoteli baranywa byeri nta kibazo, warirwa fungira mu giturage ni mu ntoki, baranywera mu ntoki. Uwaruhishije niko kabari, niba naruhishije haraba akabari yasigiye muri cameraman, niba cameraman yaruhishije turanywera mu rutoki rwe, karege we no ruhisha nawe tugere mu rutoki. Cyo ndo murokore nanjye ninduhisha ikigage ubwo nuvuga ngo arashyira mu bikorwa, abarokore bagenzi banjye arashyira mu bikorwa amabwiriza atagize uruhare rwo kuyashyiraho. Abaturage n'uwabigerageje ejo bundi muri Nyamagabe ni Gatare, ya Gatare amennye ibanga yarakiri mushya, nacyo turaza kukigira. Amabwiriza menshi ntaho yanditse. Yego, buri wa Gatare yaragiye yari mushyashya, yamennye ibanga abandi bagenda n'indi mirenge n'undi yari yashyizwe muri guma mu rugo, ariko kwaje bigute gutyo gusa nyine Gitifu akaza agahita azenguruka na polisi na daso n'abatugari n'ab'imidugudu, mufunge turi muri guma mu rugo. Itavuye i Kigali, itavuye mu nama y'abaminisitiri. Uriya rero yewe yamennye ibanga, ariko byari henshi. Ibyo rero nabyo urumva ari gushyira mu myanzuro iyo ku rwego yaturutse muri guverinoma. Ubundi batubwiye ko batwegereje ubuyobozi, ariko batwegereje abayobozi. Yego nyine n'abayobozi dufite, nta ubuyobozi buri hamwe burahari, ariko ntabwo butwegereye. Oya, dufite abayobozi ariko ntawe. None se wenda tuvuge wenda turenge covid ho gatoya, umuntu ara Gitifu w'umurenge baramubwira bati
ibyangombwa byo kubaka bigomba gutangwa, kandi we nta gishushanyo mbonera umurenge ufite, ariko ugasanga n'ubundi aragora abaturage, ubundi arakimana ahereye kuki, nta gishushanyo mbonera umurenge ufite, ariko umuturage ati no muze musabe ibyangombwa ahangaha, ntacyo bafite, agitegereje aho kizaturuka atazi, akagomeza kugorana n'abaturage, kandi umurenge ni munini. Uwo muntu abatazabonana nabo, abatazumvikana nabo, kwa kwimuka, kwa guhembwa ubusa, ntagire icyo asagura, kwa kuba ameze nk'akanyoni karitse ku nzira nzapfa nzakira, ntazijya azakabira, ikintu cyose cyamuhitana nta kimurengera agira, sibyo, kuba azava mu kazi nta neguza, gusohoka hanze n'ubushomeri buhari, turi kuri 30 na kangahe, sibyo, uwo muntu azakubwira ngo batubwiye ngo muhame mu rugo, aho kugira ngo agenda ameze nk'uwiyahura, akavuga ngo ngeweho kugira ngo ntakaze umugati wanjye, icyo bambwiye ngo ugomba kugishyira mu bikorwa, wabyumva nabyumva tutabyumva, ni drone za misile. Birasaba rero ko gitifu, ariko buriya nta kintu kibabaza Yozefu, binagenze neza, twishimira Imana yaraduhaye vraiment kuba umunyamakuru nibura birafasha vraiment, ntakubeshye, nta kintu cyatera depression nko gutegeka ibyo nawe utemera utagizemo uruhare. Uyu muntu usibye kuvuga ngo arasofa umugati, nawe ubwe ari byo batemera. Oya, hirya no hino mu mirenge se hari utubari dukora, ariko birabyo ijisho ridahuga ntirihaka. Ijisho ridahuga ntirihaka, urabura wakwakane abantu baro bakwengera urwagwa. Nuvuga rero nawe ashyira mu bikorwa amabwiriza, nawe abameze nk'uwiyahura. Iyo mibereho iteranyije nawe ubuzima navuga ko buramubihira, no muri ya capacity building y'uturere nta kintu kijyamo kibaho cyo kuvuga ngo aba bantu stress management dukurikije periode turimo bayijera bate. Kuva covid yaza na betinga ko abagitifu batarahabwa amahugurwa y'uburyo bazajira stress zaterwa n'ibibazo no gushyira mu bikorwa imyanzuro na resistance y'abaturage. Akandi nakongeraho nuko by the way ntaho nabisomye, ariko gusesengura niko bigenda. Nge mbona umuntu wahimbye covid, umuntu wazanye covid, burya buri mushinga ugira objectif global na specific. Muri objectif specific no kwangisha abaturage ubuyobozi byaba birimo byihishe, ari nabyo ufite turabona covid ikintu yazanye ni ukugira ubuyobozi butinyitse ariko bukunzwe gake. Napoleon Bonaparte navuga ngo comme haïs prouvi comme craigne. Ubuyobozi muri Afrika cyane cyane buragenda buza ngo mo craindre mo haïre je m'en fous. Donc muntinye ibindi urumva ariko muntinye covid nicyo yamaze kubaka mu bantu, ariko uriya mutinye ubutegetsi mubukunda mutabukunda tubyemeranwe, nta mutwaro bakabeho uti nta mutwaro bakabeho. Wose sumugani wa kera ku ngoma ya kera nyine, nanjye nahishatse kuvuga ngo hari kera, ariko hari ibihe ntabwo ahubwo ikindi kintu gikomeyemo ni ukuvuga ngo ahenshi muri Afurika cyangwa mu bihugu bikennye ko twabaga muri leta zitagendera ku mategeko, sibyo. Mu Burayi nubwo abantu bavuga ngo ibintu bikoze neza, ariko itegeko ryaho rirakujujubya ku buryo uburaho werekeza. Yego nyine, nk'ubu nakunze nk'izi kamera, ejo nubwo bazisha mu bigunda batangiye kujya bazishyira ahagaragara, ariko byibuze no bashyizeho n'ibyapa. Mbere wasanga nta n'icyapa, hari icyapa kiburira kugiye kugera kuri kamera kabisa. Nk'ibijya Gicumbi hari icyapa cya 60, nubwo kitakubwira ngo hari kamera, imbere hakaba hateretse kamera, yego, muri metero 400 gutyo 500. Ariko byibuze nubwo batakubwira ngo imbere hari kamera, wabonye icyapa kikuburira, urumva ikinyuranye. Imbere hari kamera mu gihuru, ariko nta n'icyapa, uri kwisanzura. Ntuzi niba ngo ni 40, ntuzi niba ngo ni 60, sibyo. Ariko icyiza cyazo ni kimwe, cyagabanyije ruswa mu muhanda. Yego,
cyangwa ibibazo wagira oya ubu ngubu umushoferi n'umupolisi bahura gake ni gake ibindi none urahagarika akakwaka ibyangombwa kana controle zuzuye bizagezaho zira kamera zijye zikorera akazi zinarebe niba imodoka ifite assurance niba ifite controle cyane rwose utambuke kigutere ko nta controle Cyane. kirebeye kuri plaka ibyo byose bizashoboka na sentire kibe cyayireba hakiri kare ariko bivuga ngo washoboraga kumara imyaka n'imyaniko wiruka cyangwa gukora amakosa mu muhanda kuko udiringa n'abapolisi ariko noneho buri itegeko niryo uhangana naryo kikwandikira cyohereza ku irembo umupolisi muhura areba ibyangombwa areba muri mukuma kiwe agasanga warandwandikiwe warandikiwe imyenda ashyira ku ruhande Yes. baza wishyura ujyana imodoka yawe yeah kandi siwe mwavuganye si nawe wakwandikiye yego cyangwa se n'uwakwandikiye nawe n'ubundi si uzishyura yes uzi kera hariho guteruza kumwe wamaraga kugira amakosa menshi ukagenda ugatanga amafaranga make bakaguha ibyangombwa byawe ubu ntabwo bizongera nta guteruza ntabwo nicyo bita kugendera ku mategeko aha tubigarurire kuri ba gitifu na abayobozi ba gitifu amabwiriza rero bakora menshi ntaho yanditse turi no muri cya kintu amabwiriza agenda aremera kurusha amategeko cyane kangura urugero rworoheje Jewe Joseph nicaye hano muri studio mfite iduka muri Chic baraje basanze umwana nahayemo akazi ntiyubahirije amabwiriza bararifunga sibyo buriya gufunga iduka kuko umwana urimo atubahirije amabwiriza ni nkuko guverineri w'intara yakora ikosa mugafunga intara bien sûr sibyo intara irigenga mu kazi nyamara na bwa bucuruzi bw'iduka iduka ririgenga rirasora ritanga ni nka wa mushoferi twavugaga mu muhanda wenda atutse umupolisi ntufunga imodoka ufunga umupolisi ugashaka undi mushoferi imodoka ikaguma mu kazi imodoka kwidakora icyaha imodoka kuri gutunda abantu iri gukora n'uwo mwana wisha amabwiriza muvanemo ukinge imfunguzo ze nyiri duka ashaka undi ujya urebye moto ziri kuborera kuri polisi kubora ukoresheje terime nziza kuborera kuri polisi z'amafaranga mu gihugu gikennye nk'iki zaguzwe ku makredi zaguzwe ku mafaranga ya banki kubera kwitiranya uwari ukayireba ariko tuhatinde ukayireba irara inyagirwa umufarisi ugacika moteri ikajyamo amazi iyo moto yavunnye uwo munyarwanda wari wayiguze biravuga ngo itegeko riravuga ngo umumotari ukoze iri kosa ahanishwa y'amande sibyo ikinyabiziga urakijyana ariko birahari abantu abatwumva buri wese agarura ubwenge inyuma ageze agikonda ageze hehe hafi ku masitasiyo yose nta namwe wabona munsi ya moto 30 n'amagare nka veni n'utumodoka nka dutanu two twamaze itegeko ry'umuganda ryavugaga ko utakoze umuganda ahanishwa 5,000 yego polisi duca 25 abasenateri nibo babajije yo intuza se y'umuganda bafata imodoka itagiye umuganda bakaguca 25 imodoka nikora umuganda sibyo ni shoferi uburyo koza barahinduye babahagarikiraho muri nabyo ntago byari byo noto nuri kuba senateri abasenateri bari bivuze twongere tunabisubiremo ngewe wenda na covid nivaho umuganda ugasubiraho ntabwo mpamya ko umuntu wambaye imyenda ya traffic police ashinzwe gufata abatagiye mu muganda keretse bavuze ngo imihanda irafunze ubundi afata ibinyabiziga yes ntabwo gusiba umuganda ntabwo ari kosa rya traffic nyine nibyo bafata ibinyabiziga bitwaye abantu bakabavanamo bagakora umuganda kubera yes icyo guhita aguhanira ikosa rya traffic se biri iki rero cy'abayobozi bakubita abaturage cyangwa guta umutwe ni hahandi ubushyira mu bikorwa amabwiriza ariko bikagucanga avanze ibihano ntaho byanditse sibyo nta bihano bihari cyangwa ibihano bihari binahabanye n'amategeko niko bimeze sibyo urumva rero aho bituganisha baragufata muri covid bakaguca 10 itegeko ryo kutubahiriza amabwiriza ya leta ryanditse riri mu igazeti 10 reka nkubwire akagari ntari buvuga izina nubwo nkaturiye bafashe umukwabo bati bafata umukecuru wacuruzaga ibishyimbo bino byita mituyo bati zana 10,000 isafuriya irimo ibiro 5 ibyo bishyimbo biri muri iyo nkono nta 10,000 birimo
kandi mu mabwiriza ya covid kubuza abantu guteka sinzi niba bibamo. Aragenda abageze ku cyokezo kiri ku muhanda ati 10 ryawe ndarishaka. Abaragiye ageze ku kabari ati akangaka ni 150 nta muntu abonye usohokamo. harimo wa mwana ubugenda zijyana mu makaritsiye ati ryitana so cyo kora bukeye ni mugoroba bakanegosiya harimo na ruswa. Umuntu baciye iryitanu bamutumaho umuntu bati ngaho gerageza basuzane 50 atagira resu. Uri kumva ya covid ahantu tugejeje ubu muturage arateka ibishyimbo ateka ibishyimbo ngo abeho n'abana be atunga umuryango wowe uraje umuci 10 kandi mu gishoro cy'ibishyimbo inkono ya mituyu nta gishoro cy'10 kiba kirimo. Wumve harimo nibyo nakubwiraga uko amabwiriza yivanga, yego, uko tutagira amategeko ajyanye naho tuba, yego, sibyo. Ubundi buriya niba dushaka kugendera ku mategeko n'amabwiriza ntabwo gitifu yagombye kurindira aturutse hejuru. Nibyo ari nayo njyanama y'umurenge we yagira ishobora gufata hejuru ye yavuye ku rwego rw'igihugu. Yoze kumwe nawe ntago wambwira ko amabwiriza yo mu murenge wa Musheri muri Nyagatare wayahuza na Nyakarenzo muri Rusizi none ukayahuza na hano Nyamirambo na Nyamyumba umurenge utuwe ese wavuga ndi umurenge utuwe n'abarobyi par exemple. Abarobyi urabizi ko bajya gutega nijoro ubashize muri doko niba Nyagatare y'aborozi bakazi kenshi muri Nyamyumba iriya mirenge yose yegereye ikiyaga cya Kivu. Akazi abenshi bakora akazi nijoro. None Nyagatare y'aborozi bacyuye nka saa 12 igiye muri kafyu ame mutake Rusizi na Nyamasheke bo ku kiyaga cya Kivu. Oya abafite imirimo abagise abemerewe imirimo ifite akamaro baragenda. Ifite igihugu akaba ariko nagushobora kumbwira kuroba se genzi ko nka njyanama y'umurenge wacu ishobora kwicara ikavuga iti kwa Murokore baze gukingura kugeza saa 11 abantu banywa gacupa kwa Deo mujye muziha bazijyana mu rugo kwa Antoine. Ibyo ntago byashoboka bifatira rimwe. Nyine njyanama y'umurenge wacu ishobora kwicara ikavuga twebwe dukurikije imibare dufite, sibyo, hejuru y'amabwiriza yavuye ku rwego rw'igihugu dushobora koroshyaho gutya dukurikije situation y'iwacu, sibyo. Icyo kirashoboka. Ariko Minaroke nibiduhaye ubutegetsi ivuga ngo twegereje ubutegetsi niduhe n'ubuyobozi kabisa, sibyo. Ubundi burabigenze byiza na gitifu yanatorwa baya ntago byavamo. Gitifu akamenya ko akora manda y'imyaka 5 hayobora amarangamutima y'abaturage. Reka nkubwire nk'ibanga nabonye ibintu byo kubimura urangiye kari za nyobozi zanga ko ari umugitifu akubaka izina kazaza kubajurubya hejuru. Nta gihamya ariko ngo kwimurwa kw'abayobozi nidutandukira uze kungarura. Kwimurwa kw'abayobozi abarimo impamvu zirenze ebyiri. Harimo icyambere ko wenda umugitifu ukora neza muri ntuza mu kagari mu murenge umurenge wa Ririma wakoraga neza umurenge wa Ririma wahahije intuza ibihazi kumujyana mu Nyarugenge kugira ngo naho agira umuganda hatanga ntacyo byabitwaye. Hari abajyanwa byo kugira ngo experience afite hamwe ayijyane n'ahandi kugira ngo agire equilibre nanone y'imirenge yose mu karere. Hari n'abajyanwa kubera discipline. Abajyanwa kubera discipline ho ni by'abaturage bakunda guhamagara ku maradiyo bavuga bati ko hano hamunaniye akubisa abaturage batatu uyu nguyu yamuteye umugera kuyemo inda none mumwimuriye ahandi aho ngaho niho bakubitwa bajyanyeho badatwita. Tufate wenda umuntu yari muri Rubaya muri Gicumbi azi guhashya abarembetsi. Niba abarembetsi bo muri Rubaya bagabanutse ukamujyana Kaniga nge numva ntacyo byabitwaye. Ariko ukora nabi we kumwimura abaturage rero babibihazi nabo cyangwa se bakananirana bakanga no kwibakigomeka bitewe n'iki kugutega iminsi. Yego nyine urambwira zo uzamara igihe kingana iki runaka ntiyajano yaraharaye runaka yarahaye. No urumva ubundi bira bintu bya turudirwa abaturage bimwe nakubwiye ko gutinya ubutegetsi siko kubukunda. Nuvuga ngo ubutegetsi bukora neza abaturage barabukunda kandi bakabwubahiriza. So iyo bamaze kubona na gitifu bwe adatekereza ara normal kuko bira byose twabanze tuvuga gutuma umotari mu kiraro kwandagaza umugore mu muhanda ibira byose biri gukorwa n'umuyobozi bafatiragaho urugero bahita babona ati no n'abayobozi barenze twebwe none bakabaca amazi.
niko nabivuga parce que ageze aho akora ara normal donc arakora ibitandukanye n'umuntu muzima ubwo se niba umuyobozi yarenze atakiri muzima uragira ngo umuturage agendere kuri ndese Mirisa akaboneka yakoreshaga ijambo ryiza ati wowe uri kunyicira leadership habaye ikintu cyica leadership y'uru Rwanda ni ibintu bita Tour du Rwanda guhindagura umugitifu bamuhaye amanota 85 mu kwa 8 baramukotinze mu kwa 9 ngo nta gihe aho ufite kiterambere ry'igi gihugu cyose twarijyamo uwakagari biriya batanga amanota nyine oya gukota byo ndabizi bakagukota mu kazi bamukose nka gitifu meya arasinye ba vice meya barasinya n'abayumanye n'ibigezweho nyuma y'ukwezi kumwe menemene tekere na operation none voilà none se bundi nahangaho ngira rero umuntu umuturage azamuyoboka ate ari nyakwigendera wese oya nawe uramwirukanya giye mu baturage basanzwe ariko aravuga ngo muri we mukandi kaza azajyamo n'aba directeur wa secondaire azakota abarimu umwarimu w'indashyikirwa bamuhinka umwaka utaba bamuhe imitation mu birometero nka 30 kubera iki kote urumva kote yahawe niba gitifu kote yahawe meya gasinya y'amanota 80 imuviriyemo kwirukanwa n'uvuga ngo kote ntayihuriye no kuramba mu kazi nawe najya kuba directeur wa secondaire azakota umwarimu abindashyikirwa bamuhinka undi mwaka bati uyu yatunaniye indashyikirwa uyu mwaka ubutaha niwe wananiranye ibyo rero kubura iyo coordination nibyo bituma abaturage baca amazi ubutegetsi kuko niba nta continuité no logique reka nkubwire niba ufite logique Joseph uri umunyamakuru nkagira logique muri ubwo buryo uko mbibona nk'umunyamakuru umuturage n'umuyobozi icyakabira abaturage bose nkunda kubivuga ntago ari hano nabivugiye nkunda kubivuga umurenge cyangwa igihugu ni nka ka militaire abaturage bose barimo kategori harimo amaranga harimo kurutuba baba mineri munsi ya 18 harimo abakaporali n'abasereje barangije za troncome ariko uyayobora umurenge urimo abalisansiye batanu abo naba generali nkawe so rero kwa kunyuzamo ijisho buri wese agira uko arinyuza mu buyobozi atari ko ibinoneho nibi ikindi gitifu agira inzego bakorana aha raporo yose ariko we ntibamuhe wala zimubwira ibyo akora akanazibwira ibyo akora byose ariko zo ntazibwira ibyo wala reka nyuma y'akanaga tugaruke tureba iki gituma abaturage biyahura ku nzego zishinzwe umutekano Karege buri gihe uko umuturage barashwe na polisi polisi ivuga ko bayirwanyije umuntu navuga wari kurasa na benshi no mwafande wagiye kwa Idamange tariki ntago yuko ariko ni Silas ka tariki 15 zo kwa kabiri niwe wakomerekeye kwa Idamange CSP ari no mu butumwa muri Mozambique Silas Karekezi yego sibyo yakomerekeye kwa Idamange bamukubita ikintu rwose icupa umukava amaraso nanamushimire mwifurize n'ubutumwa bwiza kuko ntigeze akora kwitako n'imbwa zo kwa Idamange nta nimwe yigeze ko nkurikije uko iranka ye kwitako ryagenda ikintu ntabwo agenda ibokoboko nkanki ariko nta muntu warashwe nta n'ikirahure cyamene muri ruriya ariko wakambwira ngo umuturage bari kuri moto ari babiri barwanya polisi babarasa bose ejo bundi kuri groupe hari umuntu wabajije babarasa bose byo gupfa voilà kuko ngewe mfite experience amusori gutanga ingero ku muryango wanjye ngifite umwana wa mukuru wanjye yari yigize igihaza amaze gufungwa kanga yakubita abantu ariko aza gushwana n'umumotari azana umupanga ngo ateme moto umumotari ahamagaza polisi yamurasha akaguru baragaca ariko ntabwo yarashe ku kaguru kuko iyo aho ngaho abo banyagisozi baragaciye ariko ariho so urumva abanyagisozi abakarenge ku kigo dore runaka ngo nubwo ari ikibuga ariko yes ariko ariho ndabivuga kuko ni experience tujye tuvuga ibintu bibaho uwo nguwo ubona ko mu mutima no mu mutwe ariho hazahaza umuntu uwo ngose ko yabonye akaguru ngende gufata impande ebyiri urasi n'akaguru se niyo yarasa hejuru isasu se ikintu aya
sibyo oya wenda Okay. niba ari uwakwiruka akaboko akaguritse ariko mu nda mu mutima niyo mu mutwe yakwiruka yakwirukira bw'iki gihugu kigizwe n'imisozi ako ubwo wongera gute wambwira ngo umuntu wari igicumbi ngo arirutse sibyo n'abari muri baje n'indege karege yakwiruka zaba ngara kazagera hehe sibyo turebe kuki umuturage yirenga akaba yarwanya polisi ahanga turi kuburana n'imirambo buriya ngo gukorana n'umurambo biroroha cyane kurusha kuburana n'akajariti wakurasa akaguru yagukizwa n'iki yani bisanzwe byari bisanzwe oya yagukizwa n'iki ariko urumva uzoga sibyo ariko uri hasi yakubeshyera mu magambo atomoye iyo uburana n'umupfu iyo uburana ku wapfuye ntavara ubuvugana n'ubushinjacyaha gusa ariko kajoriti nawe aba hari mu rubanza ntiwabeshya hibereye ariko uwapfuye akarangira baburana adahari bashobora no kumubeshyera ibitabo karege arakuzonka iyo ahibereye n'ikiro navugaga kuki umupolisi ibi bintu byo kuvuga ngo abantu barwanya ntiturabona n'abapolisi barasha abantu bahanwa sibyo byibuze ngo tuvuge uyu karafunze mu manza ari kuburana ari kugira oya uko badukominika imanza za runaka twagomye kubona iz'abapolisi bakoze ibintu byose twerekanye umupolisi warashe umuturage ingoma ikabuga yarahabaye umwe wakarenye nakubwiye hari n'undi muri Kamabuye yagiye mu rugo rucuruza inzoga z'igikwangari agezeyo umubyeyi wazikoraga arabacika abacitse bafata umukobwa we w'imyaka 14 bajya kumuraza amabuso bamuraraho barara bamurongora usibye aho byamenyekaniye nge nigiriyeyo personnellement nshime na karado yampaye uburyo bwo kuhagera mvugana n'uwo mubyeyi umukobwa arimo arorongotana umupolisi yarakidegembye nyuma nibwo namenye karadimbwira ko umupolisi bamufashe ariko sindamenya niba yaraburanye cyangwa ataraburanye sibyo ibyo bintu byose niba uwo muntu yakoze ibyo kuki urubanza rwe rutabera ahantu niba uko umupolisi azamfata nka Yosefu icyo tutakumvikanaho cyose yenda naba nashyizemo icupa uko naba ameze kose akakanaye kwivuga yaba yashyizemo icupa ndi kuvuga Yosefu yaba yashyizemo icupa yabagize gute niba uwo mupolisi uko azamutereka hasi azahita yirahira ati nanjye yaranyishe iyo variza yoze reka nkubwire twagombye nidushaka niyo twabuzana ntuza nibyo ya commentaire yo kuri group navugaga umuntu yarabajije ngo ko polisi buri gihe ivuga ngo yishe umuturage wari ugiye kuyirwanya umuntu arabaza ngo hamaze gupfa abapolisi bangahe bishwe n'abaturage hamaze gupfa abaturage bangahe bishwe n'abapolisi wenda kwica umupolisi niyo bitabaho hakomeretse bangahe uwo twatanzeho urugero yakomeretse akomeye ntabwo kaporari yarasheho kwa Idamange habe n'ikirahure cyaho no kurasa Idamange nabireke arasa undi muntu waba wari uhari umukozi anamukomereka avuga ati ko uri yakomeye ko atarashe kandi uburyo yakubiswe bigaragara ko yari korakora cyane yaramwegereye kandi kubita ko ry'ikintu kihaba ntabwo kigombera ibirometero oya nabo bari kumwe kameme bamutabara ko ntawe mutabaye ahita arasa abandi barabiterwa n'iki icya kabiri rero ngereka nkubwire turahuranya hari ibintu intolerable akazi kose ujyamo wabanje kuba trend gugurwa bihagije nizera ko amezi bamara igishari ntago bagenda ngo birwa bakina amabigibigi barabwira ati mu gihe mu abaturage dufite barimo ibyiciro ibi nibi harimo abize karate harimo abanywara umugi harimo abakozi bazi cyo gukuba abarimu akavuga ati community yacu yose bazakujyana hari aba benshi bazakujyana mu barobyi mu bahinzi b'ikawa mu bakinnyi b'umupira aho bose uzamenye uko bitwaramo hanyuma aza kugera mu baturage agahinduka kuriya nk'abatabyize bigenze bite karege reka ngurugero rworoheje sibyo nabo tubarebe mu kazi kabo mu buryo sibyo kuko nabo ni abantu nkuko natwe turi abantu nawe ashobora gufatwa na stress sibyo oya murundi finaruma ashobora kuko mpamya ko uriya warashe baraba uriya motari n'umusirikari Nyanza ntacyo bapfaga yaranabazi
nta nubwo ntabwo ari gatumwa pe icyo cyo ni nta nubwo aba bapolisi azinduka kujye mu kazi avuga ngo ngiye guhangana na duyi sibyo ntabwo azinduka avuga ati abantu ngiye guhangana nabo barakwica turumve biba ari byagera reka nabo tubumve wa mugani yagera sira ntababazi sibyo ntababazi abapolisi saba bumbana ni barumuna bacu ni bakuru bacu bavi wacu nawe avuga ati ko nishe umuntu nzerekeza he na nyuma yuko amugaritse hasi nawe mpamya ko mu kazi ke ntagasubira buri gihano none yashobora kuri CSS ntiyakongera guhemba uretse gatoya komera ibyo birabisaba ko babidutangariza akaguma ntabwo yagomba guhemba ariko nawe mu bantu mu babakorana naki yicara avuga ati kurasa umuntu ni ikintu gikomeye sibyo kukibigeraho arasa kukibigeraho yarasa ese ubuyobozi bwa polisi bwigeze bukurikirana kuki abapolisi twohereza mu kazi bigeze aho barwana n'abantu babafata bati se barananiwe bigenda gute ese yirutsa bigenza ati ese ahangana nawe ese kurasa mu mategeko urasa habanje iki niki habanje iki niki sibyo no mategeko tureke tujye mu buzima busanzwe iyo ndi mu muhanda umupolisi akamfata sibyo ari igihe safande ko warakaye sibyo ubwo wowe uri generali mu muhanda kuko wowe urumva ko warakaye wowe uri kurwego no gutekereza ukije no muri psychology ndadepashije sibyo yambonye afite impungenge ko ndempori ahise asharije arasharije kugira ngo nemere icyaha ku bubi na bwiza sibyo n'abashoferi nitworoshye sibyo nitworoshye namwe muri ibyiciro harimo batukana harimo abagira gute aje yarakaye ni ukuvuga afatiye hejuru ku gipimo cyo hejuru yego araje ntisafande ko warakaye turadepashe yego ngiye kuguhana yego ariko namanishije imbabazi nabyo byambera cyangwa we no kugwana ntago ari we wenda tuvuge kaporara Alphonse ntago ari uhana harahana itegeko kiguzi yasanze ntarakaye ntago ari kaporara Alphonse uhana Joseph ni itegeko rihana Joseph ni itegeko rihana umushoferi ntabwo mu kazi urimo n'imbabazi wazima sibongere pe sibyo akajyaginga akabwira bo oya ndaguhana rwose ararudepashirije siho yego akandika ati wabonye message nayibonye urakoze nkagenda hari abatongana nawe ariko iyo urebye ukuntu aje tujye tunareba uburyo bwose bushoboka kuri umupolisi akorera amafaranga akira gute nawe ndabona kwita ko ni gurude byibuze y'amazi yo kunywa ntabwo nabyemerewe ngira ngo ntabwo ku muhanda se ntabyo amagurude abapolisi bahandi njya babona bayafite ariko gupfa kugura agacupa k'amazi imyenda yabo ikurura izuba umukara si umukara ariko nanone ijya kuba umukara ku buryo mpamya ko ikurura izuba umukara urakurura ibyo byo nibyo ese nta yindi babona yajyana no kukorohereza akazi ubwo ndi kuri stress y'akazi imyenda se imyenda yo yihorere oya n'urugero sibyo erega niba akorera ku zuba ntabwo yagombye kwambara kimwe n'uri bukorere muri biro Kacyiru okay ariko nanone izuba ntiriva buri imyenda irimo isengeri nk'ubu Musanze imvura iri ku nyine nibyo nkubwira nabwo hagombye ko ari uburyo bwo kwifubika n'urugero sibyo oya tujye tuvuga ukuri kuko erega bariya nibyo rishobora gushira niba ari umuntu bacu niba kuri bacu niba cyane rwose baramubana kuko simpamya ko umupolisi arasa umuntu yaramuzi ni circonstances zibaho ibiri mu mutwe n'abayabyutsa bizi ibiri mu mutwe by'umwumwe bikaba by'umwumwe bikaba depression niba agize depression abamutesha umutwe haciyeho umushoferi nk'ubwo munsi wahanyuze wa wundi ukamaza ngo ko warakaye hamaze gucaho igishoferi kikamutuka urumva hamaze gucaho umushoferi hamaze gucaho umushoferi umututse Joseph akaza kurikiye wa mushoferi watukanye ubwo umujinya bazawutura Joseph ko hari abantu bafunzwe bazira ngo bapostinze ibintu donc barabafashe babitura umujinya ratese bigenze bite ngo yango hari gihura n'umuntu ngo yiriwe nabi polisi umubwira ngo gihura n'umuntu yiriwe nabi barabafunga abapostinze ibyo babafunze none ze gese nahamagaye umuvugizi ntabwo ko bamfashe ndi umunyamakuru ngo gufashwe n'abari seri icyo gisubizo
Ese muri yo abari seriye abagize gute bafunze ngo n'abari seriye gutyo none se najye bafunze kandi abandi bamwiyambaje bose yarabafasha agahita amagara ababafasha aho ngaho bakabareka none warati abo bagufashe ni seriye ako je mfite imyaka myinshi nzi ko nawe uburana favere ashatse yamana cyangwa akandeka nawe uburana favere buryo bamukuru so uyu muntu ntari mu biringiyo byabakunda cyangwa se yafasha ndiyakira niko bimeze uriyakira faveri ni faveri nyine yashobora kubaje bari abana rero nabo wa mugani tugitureba twita ingubi ese kuvuga ngo wabafunze dufite gereza nini cyane kuryo bapakiramo abantu bose ntabwo bishoboka bari abantu baburanye bari hanze babije twaye gise ubaregera ibi byaha bakoze bakaburana bari hanze byahanishwa si imyaka ingahe gupostinga uretse ko atanababeshyira buriya byabaye ibyo bapostinze oya byarabaye yambwiye gutyo baratubwiye ngo abanyamakuru IRBA irahise yego sibyo nta nubo baje nishaka ipaki ibitoki n'ibindi cyane rwose sibyo oya bari abapolisi bo mu Rwanda IRBA niyo umushoferi yakora ikosa ya modoka baramfasha none ngo mwebwe ngo yanyusi ya company okay mvugana n'umuvugizi ndamuhamagaye ufashwe n'abari seriye abari seriye n'abameze ntago bize abari seriye n'abareka iriho brand igahita itariho brand bakayifata nageze kuri stade sanga ni umuvugizi n'ubundi n'uwari umuvugizi afande Gatare ako nari nzi n'uburyo bajyabanye n'itangazamakuru ryigenga niwe wasanze kuri stade bagiye kugufunga nagezeyo ndiyakira oya Gatare basi kugufunga n'imodoka bari bafunze ese nari mfunze abari se abo bahungu n'abakobwa ku muhanda abadamu n'abagabo bo ubwabo mu mutwe baba harimo iki bameze ese bare equilibre ese barahembwa neza ese barabazo bahura nabyo ntago wafata umwe iwabo ni Kirehe n'undi Kirehe hakeneye polisi ariko ari Bugesera niho urugo rwe ruri n'ubundi hakeneye polisi ariko ari Burera arakodesha Burera umugore urugo ruri Bugesera umugore akorera abana n'umugore we isambuye iri Kirehe iki kintu cyo gusenya imiryango nacyo kiri mu bishobora kudakunda 100%, ariko aho bishoboka bikaba byari ariko haraho bishoboka harabo nzi bakoreye iwabo nk'imyaka irenga 5 no rugero aho bishoboka yabaye human resource bakagira amapiyo yose ashoboka abasigaye bakabatangariza ofete kukorienta kwa affecta umukozi aha mwavantage bituma agira umusaruro kurusha stabilité mu kazi nicyo kintu cyane ariko uwaburera nabona urugo rwe rw'Ubugesera rugitangiye gusenyuka wenda ari abagabo batangiye kurutaha azagera niyo wamujinya wo guhita arasa ari kwirondo none nta niryamiye akore plan yo kuva mu kazi atarageza na 45 yemewe afite 30 ariko avuga ati ndabona ntazarenza imyaka 5 nkiri muri aka kazi kubera ko ninjya muri ibi nzubaka igihugu urugo rwanjye rusenyuka umuntu ufite muri plan kuvuga ngo mu myaka 5 ndaba nigendeye uwo ntabwo ari gukora uramubona muri uniform ntabwo ari gukora ahuye n'abaturage nabo babwiye ngo covid baradabagira banywe yakagwa umugore n'ubwo bari kugenda uwe azaho ari uza amasaha yakoze arangana iki wenda yaje saa moya bigeze saa moya yindi umusimbura ataraza cyangwa se apanze gukora kugeza mu gitondo uwo muntu urumva ari muziki ko abapolisi bafite inshingano zo kubana n'abasivili reka nkubwire abapolisi bari seriye bamugana umuvugizi kubasinzi niyo mpamvu batagira impuhwe kuko we ntiyabonye umwanya wo kugasoma baba bahuye n'urisi mu minota agenewe no kubona nako gacupa mu rugo ntayo baba bahuye n'urisi ujye utubasaba iki ko tubi karege depression na stress vraiment ibyo rero byose biratuganisha niba naguciye muri cyo uvuga niyo abayobozi barakubita abaturage bagaca amazi ubutegetsi abapolisi bararasa imanza ntaho tumenya aho zibera abaturage bakagira ibyo byose bigenda byubaka mu bantu niba waramaze kubaka ngo mu ntinye umva mu nyange cyangwa mu nkunde ariko provike mu ntinye ukubaka icyo kintu mu bigo byose haba mu izi nzego twavugaga habayo komisiyo za discipline sibyo zitabamo umupsikologe n'umwe twara nizo guhana gusa
kandi ntibashobora no si ukwigisha umuntu ngo mbere yo guhana runaka bavuga ati uyu muntu ibibazo yabitewe n'iki muri psychologie muri psychologie mbere yo guhana kanaka urabanza ukamenya ngo kanaka ninde nta mwanya kareke yaraye ati yavutse ati yize ati urugo rwe ruriho ruti umwana bamwirukanye mu ishuri undi arinze ishuri arinze ikigo cy'ishuri aho ngaho. Niyo mpamvu muri iyi minsi umuntu ari kugera ku nkundamahoro barya abana b'abakorerabushake bakamutangira neza bakamwereka aho akaraba agakaraba batambara neza agapfukamunwa kakambara akazamuka muri etaje hejuru akamanuka hasi akongera agakora rutuwe. Ese byibuze ko ari mu nzego z'umutekano ko abandi ari abayobozi bafite abandi bayobozi b'abapsikologe bashobora kuganira nabo bakavugira ikibazo psychological afite ntabahari. Mwizi nzego z'umutekano dufite bafite uburyo psychological bagenga abantu babo cyangwa ni discipline gusa ukurikije uko abantu baraswa ni condition baraswamo nubwo ntago navuga ngo numubare munini ni crise yabaye ariko n'umutoyo uhari buri buzima buraba numwe ntawe dukeneye muri ubwo buzima buri munsi twumva kandi nari n'abatangazwa tatangajwe ntitubabona ku nkundamahoro nuko ari mu mujyi rwagati mu injiro ry'umujyi ariko kesi ziba zabaye za Kayonza zizabaye hehe izandikwa mu nyamakuru ari n'izitavugwa karege ku buzima bw'abantu bugenda butagarana ku bigo by'amashuri nta bapsikologe bahari bakaniriza abantu mu gisivili twebwe mu midugudu ntabahari n'ubuganiriye uhura n'ibyo mwaganiriye hanze ni gute abantu batakwiyahura nuza kwiyahura bishobora guturuka ku mpamvu nyinshi harimo kwiheba depression stress nyinshi donc bigera ahantu ibyo ubona ibikubaho wowe ku giti cyawe ibyo ubonesha amaso iyo tuvuge wenda nkuriya mu motari wamunaga muri kirakiraro abamotari bose ari kubona babeze nk'ibimonyo nawe agatwara avuga ati ndagutwara uko nshaka nagukubita ku gikuta ibyo byose donc iyo ubwonko n'umubiri amagufwa n'inyama bitagikorana n'umutima nama w'umuntu ngo ikibaye cyose umutima nama ushyire ku munzani uvuge ngo ndabyitwaramo umwanzuro ni muri suicide plaza hariya abaturage bagize ikibazo ninde bagana ese gitifu bagiye kureba warorohewe affaire sociale w'umurenge bagiye kureba warorohewe ibya managinga ni byinshi ese araguha umwanya yumva ikibazo gihari umwana uri kwiga segonderi ashobora kureba umwarimu we wa histoire ubuzima bayemo bukamushishikariza kwiga histoire umwana wiga kaminuza yashobora kwitegereza imibereho y'umwarimu umwigisha avanamo iki akavuga atabayeho neza umwana wiga journalism uyu mugore ashobora kureba imibereho y'abanyamakuru akagira icyo akuramo kimwubaka itangazamakuru ngiye kuryiga rikijije rubanda uyu mugore na gender yaje uyu mugore wajyanye umugabo kuri polisi tageti yarazi ko ari ukugira ngo yicwe wagiye kurega umugabo we ko amuraza ku nkeke abamuhaye bakarara bamukubita bugacya yapfuye uyu mugore icyo yashakaga nicyo yatahanye ubariye equilibre mu mutwe niba yagiye gira ngo babunge cyangwa se babahuze none bikaba bimuviremo kuba umupfakazi ubwo aruzuye habaye inama igakenya irurindo sari ruzura y'abana batewe inda ribu hose ziruzura ribu za Bugarama za parike na hehe bose babashishikarizaga kuvuga babateye inda abana baricecekera niko byagombye kugenda bicecekeye urya wateye inda aracyagaruka akaremera umwana kandi na nyina aracyamukeneye itegeko riteganya imyaka 25 y'igifungo no kuvuga niba bigenze neza bose bagafatwa bakanakatirwa tuzadufite 75 bikatiye ibihumbi 17 oya birarenga bikatiye imyaka 25 byibuze mu myaka 3 ishize bigomba kumara muri gereza imyaka 25 bifite abana bavanyuma b'impanga n'abagize gute abo nababyaye gusa ari abamineri witinda nanjye ngufashe impamvu baruvuze 10 na bingahe psychologically bari abana batewe inda ariko igisubizo gihari so gufunga oya igisubizo gihari ntacyo kimufasha Voilà. Aravuga ngo ntabwo ari cyo ntabwo ari cyo ntabwo ari cyo nticyunga imiryango voilà ntigikosora ikosa ryakozwe
reka nkwereke indishyi reka nkwereke ntikiri Yosefu reka nkwereke donc igisubizo ku batwaye inda kuri abo igisubizo ni icy'amategeko ni ukunezeza amategeko ko tuyafite ariko niba kishwanisha reka nkubwire umwana w'imyaka 16 atewe inda umuhungu wayimuteye aramuzanye w'imyaka 19 amushyiziwe mu rugo biramenyekanye bamuvanyemo wa mukobwa bamujyanye asubiye iwabo umuhungu bamujyanye gereza imiryango yari babaze kuba ba mwana bagiye kwangana kubera ko bamwe bafungishije abandi Nyakagore wari wageze mu nzu asubiye iwabo ntasubira kuba Nyagakobwa Nyamugore vuga Nyamugore uyavuga oya ni Kinyarwanda uyavuga utijore maparo Nyakagore aruta Nyagakobwa ni vuga Nyamugore okay Nyamugore ariko ntabwo ari umugore kuko atujuje imyaka nasubire wabo baramuha inkono ye babyumva n'inzu ye yishakire ibimutunga we n'umwana ubwo nabaminere babiri bose bagiye mu bibazo ibyo bintu bimariye iki ariko karege ubundi kagubase ubundi gende kuri principe ivuga ngo nta mwana ubyara ahubwo ujera ingaruka yahuye nazo voilà zuko yahawe inshingano akiri muto zamugwiririye urumva sibyo bigiye hadashatswe umuti ujyanye n'umuco yego ujyanye n'imibereho y'abantu ikibazo tukakija nkuko twaje gacaca voilà sibyo nuza imaze za gacaca nizashobokaga ngo zari butwara imyaka 100 rero impamvu mu kinyarwanda impamvu bari abakobwa bahisha abantu none se bari abana psychologically oya urabaza wateye inda ngo umarire iki uwayitewe n'umwana noneho nta hawo ubutabera ntari no kwemererwa kwereka umwana se kuko bahita bamujyana psychologically nkawo nk'uwamanutse hejuru umuntu uza cyagenda gute surumva ari hehe nyiryo dufite gap nini nabonye senateri ejo bundi yandika nyuma asaba imbabazi uyu wavugaga ngo ntibakajye ku mataje ariko dufite ikibazo cya societe n'abayireberera abantu bongere bicare haba mu bigo haba hose dushaka uburyo mu ishuri rya psycho ry'inuza cyaba psychology clinic muri kaminuza y'u Rwanda ryavuyeho abarirangijemo se babonye akazi uziko bavuga ngo nti muri abakliniciens nti muri abaganga nti muri n'abayidikateur byarangiriyeho baranyanyagiye harimo bamwe bagiye muri za comptabilité barasuze rutanga baravura yihimbiye akazi ariko abandi barakora akazi hari abo nzi bakora muri comptabilité ahantu hari abo nzi bakora mu bindi bya politiki ibintu nk'ibyo ariko bari abantu bahise babaye personne non grata ku butaka bw'u Rwanda ntacyo bari gukora kandi nibibazo bibibona mu kiganga nibibona mu kirezi nibibazo bihari ni byinshi cyane none ibyo byose bikava ku kirero muri make ibintu bitera abo bose kwiyahura hari icyambere guca amazi urupfu donc uko twahoze tubivuga gutesha agaciro umuntu nawe agera akatesha agaciro niba ugaraguye umuntu kuriya uriya mukobwa wakubiswe na Sebashotsi bivuga ko yahise acika iwabo kuko urabyibuka ko mu kuburana daso yavuze ngo muturekure tujye kwivuza uriya muntu twakubise yarakomeretse kandi arwaye sida urumva seropositivité igiye hagaragara arahabuka ubu manza ngo yacikiye za Bugesera ashobora no kwinaga mu mazi donc abantu rero twahereye ku abayobozi uko umuyobozi yandagaza umuturage acika intege n'ababibonye bakabona ko nta kintu umuturage nawe niko oya uretse gatoya kaduhere hejuru kera wasangaga wajyaga iso yasaga kubise nyoko sibyo oya iso yasaga kubise nyina kandi gutanga urugero kuri wowe yagenda nyina yakubitaga umwana umubyeyi w'umugore agakubita umwana isaga kubita nyina none ariko wagera kwa responsable ugasanga so ariho arakubitwa responsable yagera kwa conseil ugasanga ariho arakubitwa conseil yagera kuri commune ugasanga conseil ariho arakubitwa yuhera hejuru oya yuhera hejuru ubu rero noneho gitifu arakubita umugabo arandagazwa gitifu arandagazwa yakwandagazwa ya Tour du Rwanda zandagazwa ya mibereho yiwe yo kwimurwa buri munota atangiye guhinga imboga nukwandagazwa yanzapfa nzakira simbizi atazi kwejo buracabute kwangiza leadership bivuga ngo ibyo biradevelopa nibihazi yego
uko bimanuka bya bindi bimutega aragenda nawe yandagaze umuturage w'akagari yandagaze mu mudugudu yandagaze umuturage utorwa n'intumwa ya perezida mu mudugudu yagombye kuba nakorwaho sibyo yandagaze umupapa kubita umugore akubita umwana none usange ikintu cyo kuvuga cy'amarenza munsi turi ku marenza nzakira simbizi nibyo navuga nk'akanyoni karetse ku nzira kuki naza mu itangazamakuru mvuga ngo nzarigwamo kuki waba gitifu uvuga ngo ntuzarame kuki meya yaba meya agatorwa nka visi meya agashyiramo ikoti akarahira nyuma y'imyaka 2 ku bushake bw'abantu banamwicishije akazi bamuvanye aho yari ameze neza oya banamwicishije akazi bazanye abaha akazi bamwatse ibirombe bidahari bamwatse ibyangombwa bidashoboka bagize gute bamukuyeho yari afite kontra ibyo nta kibazo wenda nawe wagira undi wese yatega nabi ushobora kuba wajyaga ikabuga ugatega ya ruyenzi urakoze yose ufite ibyo bintu byo kuvuga rero kuba abantu batabona agaciro k'ubuzima neza icya kabiri impfu za hato na hato nazo zituma abantu babona donc urupfu bakaruca amazi ku buryo ageraho n'urwo akarwiha kubera ko avuga ati n'ubundi sinarenze uyu munsi n'ejo runaka yandasa akarengane k'inkubirane umuntu mu myaka 10 urenganye gatatu usigaye uri igisenzegere ushobora kurengana ku ishuri ukarengana mu kazi ukarengana wenda uri ushaka kubaka nk'aho bavuze ati iwacu aho twabaye barakubitaga urumva gutakaza cyane urumva meya ari kuvuga meya uramuregeye tunkubitiye mu mudugudu twabaye aho bakubita urumva urumva ikintu biba byaramuremyemo nawe n'ubuhazi niyo yakure wakomeretse ati ngibyo ndabimenyereye ni irushanwa ryabo abantu bagatakaza icyanga cy'ubuzima bakakibura bagatakaza icyizere cyo kubaho urumva ibibazo byo mu miryango infidelity mu rugo gucana inyuma hari n'ujya buriya uribuka ko bwa bukuru bavugaga ngo ni umugabo ngo wasanze ngo bamwendera umugore ariko Yozefu usanze umugabo iwawe uriya asanze umugabo yasanze umugabo iwe umugabo atashobora kugira icyo akoraho sibyo se ubese wa mu responsable wagakuri oya none se buretse gatunga urugero Scovia sibyo Scovia nuwe uyu Scovia twabanaga mu Karayifuni si wari kurishije umucuruzi w'Ibugesera asanze Viga iparitse ku nzererezi mu kigo cy'inzererezi ari DPC wamutunganyirizaga umugore ikigo bakakijyana mu nzererezi ngo gitera amahane none se ibyo mvuga rero urugo rwinjiwe n'umuntu ukomeye nyirarwo ntacyo ashoboye kuri uwo muntu wumva byarangira gute usibye muri Suicide Plaza niko nayi mu nzu y'ubwiyahuriro mu baherutse kwiyahura ntago ndi buvuge mu umwe sibyo bivuga ko yahoranye umugore afite amafaranga menshi kumurusha hanyuma akajya yamusuzuguriramo kandi burya ko ubugabo ntikabura bagenda yabo hari inshingano z'umugabo hari n'iz'umugore mu rugo hari izo bahuriraho cyangwa se izo bagira sibyo baratandukana ariko ngo aho yaramyaga hose aho yajyaga kubona akazi niba ari inkono yabumbye umugore yarazimeneshaga yari yarishakiye undi aho ashatse akazi umugore nawe yari afite undi mugabo se cyangwa umugore yari yashatse undi mugabo yari afite abagabo oya turi kureba okay aho ashatse akazi akajya kumwirukanisha aho nyumva icyo akoze ngo yakimenaga yatse umuriro awumenamo amazi ubwo rero ngo ubuzima buranga azamuka kumbera amahoro ahari hasi sibyo uwo numwe yose bivuga ngo harebwa uburyo buretse turagera ku myanzuro banza wumva icyo kintu niba dufite societe itishimira iterambere ry'undi ubirukanwe ku kazi ubonye kandi umuntu ati ntukabaho wubatse inzu undi arifuza ko uyisenya niba baza ikibazo neza niba dufite societe sibyo ifite ibibaraga irimo abantu bashobora gukerera ibibaraga bigeze aho ushobora guhiga umuntu akakwimisha akazi aho ugiye hose sibyo nk'ubu njya mvuga ngo abava mu buyobozi kanga urugero rworoheje buriya biragoye ko umuntu wari meya ahantu yajya akanywa agacupa hari umugitifu wajyaga mu nama y'ikipe y'umupira waho yaragize ukemera vati runaka ariho arademobiliza bivuga ngo niwe warayoboye ahantu urahacika ibaze
nta birori bishobora kuba mu karere ngo atumiremo abayoboye ako karere kuva kuri burugumesitiri ukiri aho aze baganire. Ese urumva niba nk'icyo wari uvuze cyo kuvuga ngo umuyobozi wayoboye ahantu utahahinguka kandi wari uhafite abantu sibyo kubera umuntu umwe akaguca ahantu kuhagera urumva ibaraga by'uwo yagusimbuye uko bingana kandi ni mwuka wera ntizifite aho zanditse. ubwo rero ako kantu icyo ushaka kukwereka niba ari umuntu afite ibaraga byo kwirukanisha karegeya nkagukenesha nkakwimisha icyangombwa cyo kubaka ukubaka nkagusenyesha ukarongora nkamwirukanisha. none se yoze kominote yiganjemo abantu bifuza ko kanaka yahora na ya PhD yo kumumanura batifuza ubundi wabonaga akazi bagakoma amashyi wapfusha bakaza kwifatanya nawe. Victor Hugo niwe wigeze kuvuga ngo je n'ai jamais vu couler de larmes sans en être attendri. Bijaze ngo nta marira na make nigeze mbona amarira yose nabonye amanuka yanteye ikiniga. Ubundi umuntu arira yagize ibyago wifatanya nawe si wo muryango muzima ariko noneho umuryango wakunguka no kubyara tuvuge urugero urabyaye abantu bakaza kugushengera bakaririmba uwera none urabona akazi bagahiganira kukakuraho karageka tuve muri society ideale tujye aheza ni mwijuru iyo turenze iyo idealite rero aheza ni mwijuru ariko tunareba uriya muri iyo winjiye muri minisiteri cyangwa mu bindi bigo umva hahumurikaho irya kabingwa kuri bandi inyobwa n'abandi ni bangahe bayinywaho abayihumurirwa siko bayisoma. Urabona turya tuzu tumeze nk'ibiraro by'insuruweya ziranka z'insuru niko twazitaga inseyuware za kizungu barya muri turya tuzu nibo bajyana amafaranga yose nibo batuza imodoka zose z'ikigo nibo banywa ikawa nziza y'ikigo nibo bafite twa tundi baparikamo oya da no mu mabiro abandi bakora mu gikumba rusange sibyo ariko ndagasanga ari mu kazu karya kazu niko karimo byose. Ofite icyo nashakaga kuvuga buriya mu banyamerika bagira icyo bita ni comrade kamaradori boss wawe birahagije ko ari boss wawe ariko ntabwo uri bubyumve sibyo ntabwo uragenda ubyikanga ku buryo no muri jamu yaba aparitse inyuma yawe ukagunga yanagukandagira ukavuga uti mumbore nashyize ikirenge cyanjye munsi y'icyayi ibaze kandi iyo gukandagiye nivuga ngo sorry uyu urahita uvuga ati mumbore nashyize ikirenge cyanjye munsi y'icyayi. Ndavuga muri kamaradori aho ngaho ni mu bwidishyi ubwo turavuga community y'ubwidishyi na community ya kamaradori nawe nije zaho baragikemuye izi we nije zose uzabona mu Rwanda niba baraye bagiye Rubavu baraye muri Gorira kugeza ku mushoferi n'umupuranto barara muri Gorira kabisa. Niba ari muri Kigali bemeje Serena bose ni Serena sibyo ako systeme tubamo murafata misiyo jewe na meya meya afite abana babiri cyangwa bane je mfite barindwi sibyo murusha imyaka ya seniority yo mu gisivili twavugaga murusha ibibazo ariko utujyanye n'umwe n'uwo tugiye gukorera n'umwe ni leta mwese ni leta sibyo ni akarere cyangwa se n'intara niba ari perefe cyangwa se ni minisiteri niba ari minisitiri byose ariko ni ibya leta ariko uko yaraye nuko ndi burare uko turi burye barakugenera 7 we bamugenere 50 dufite ikibazo gikomeye cy'ubusumbane sibyo ugeze kuri yako iyo urebye mu bapolisi twavugaga ukareba ubuzima buri Kacyiru n'uburi kuri station ya Burera n'uburi Kirengere mu muhanda niyo wareba mu ntebe gusaba kwicazaho oya n'imyenda sibyo imyenda se ntibacikiraho ahubwo abo ngabo waruvuze oya karege ndagenda ntabwo urabona iya ikibazo kiri mu mabira hanini iyo urebye muri biro mwuko hari ziri climatize wagera niyo kawa niyo mumura yayo kawa iyo ugeze kuri station ya polisi ahandi wareba intabe bakoreraho
wareba imeza abayicaye n'imyenda iracuye ariko warebye yazuba ryarayikabuye babaha imyenda rwose ntabwo ari ntabwo bose isa ndabizi ndazenguruka sibyo yenda hari y'umurimbo cyane y'amakoti y'amajira agize abacomekeranye n'ibindi bigize utashyira hose cyangwa n'ingano y'imbunda umuntu ahetse yewe ntacyo zose zirekura umuriro zose ni ibiti ahubwo iyo abazitana ariko hari ikibazo cy'ubusumbane bukomeye cyane rwose nabwo bushobora gutera depression bya sibyo niba jewe ndakora ariko boss wanjye he doesn't care niba amafaranga mpemba kigira icyo afasha urugo niba aho nkorera bifite icyo bimariye urakora amasaha menshi urakora mu mvune nyinshi niba ndi umupolisi aho ndi urugo rwanjye cyangwa aho byamfasha niba ndi umusivili aho nkorera niba hari icyo byamfasha niba ndi umusore aho nkorera ku ishansiye bazi nawe amafaranga ahagije ni icyo kibazo cy'ivuka ry'ibihazi bya buri muntu muri kategori zose z'abantu sibyo umwana ukoresha muri alimentation amafaranga umuhemba ujya ukurikirana ubuzima bwiwe ukamenya niba hari icyo amumarira sibyo yoze ubuse ko nabonye uncira isiri ngo turashaka kugana ku mwanzuro turebe ibyakorwa ntihacika ubusumbane haboneka abantu abajyanama haboneke abajyanama kurusha abahanyi wara nituve mu kidihe tujye mu kwakira ibitekerezo abantu bakorana mu buryo bwa kamaraderi kurusha uko baba bahanganye n'abahigana kuko impamvu abantu baguhiga iyo uzamutse ni uko uba ubavanwemo kandi nawe wagera hejuru ukaba umwidishyi aho kujya ube kamarade I think ntekereza ko uri hejuru muri ya kamaraderi nta mashyara haba kandi nawe uri nawe uri hejuru yawe karijya uramwumva ubu mwumva ariko muri kamaraderi aba ari ntuza aba ari feya abaturage tureke guha abaturage ufata gitifu ukamuvana ikirehe ukamujyana ku kibuye mu uwo murenge wa Bwishyura ni urugero ariko sinzi niba ariko bimeze wabuzemo umuntu waba gitifu ariko Kirehe yaje gusaba akazi Karongi ubwo ngubwo yenda n'urugero yabuze akazi yakoze ibizami muri Kirehe arakabura yumvishe Karongi bari gukora aragiye erega niyo nuza niyo ya proximité abana bazabona gitifu yigaho n'abana be uko afata umugore we uko agira urafata gitifu bamo uyoboye 10,000 aba muri ghetto cyangwa muri kasho ya commune kubera familia yayitaye urenze uturere n'abandi y'amajyepfo igeze gusura gitifu isanga gukodesha byaramuhenze muri commune ibiro ya burugomesitiri akaryango gato kabaga kari hano kabaga ari populaire akinyuma ari kasho yaragiye ibera muri iyo kasho none araceceka ayibaze muri zo konti arako waruvuze gatoya niba koko umuntu ayobora ahantu kera baburu wese ariko byabaga bimeze n'umuryango ukaburaho abana babo tukigana mugakirana umupira sibyo wamukubita igica mu rundi ntagende ngo hamagaza abapolisi ko yakora umwana burugumesire ariko ubwo buzima mukabusanga uyobora hano ntibazi niba ugira umwana ntibazi niba ugira umugore yego ahubwo n'abafite kubabambura none waje ari nkawe se waragira izudakama se kandi zo wagakamye zidahari mekoma no ni bwa buzima washyizemo umuntu uranjyanye urambwiye ngo ninjye kuyobora umurenge wa Gashonga tuvuge ngesize umuryango ikayonza urambwira ko abagore bari aho bafite umutekano ibigo byose nibashyiremo komisiyo za discipline yego ariko bashyiremo n'iza hearing zo kumva abantu yes mu nzego haba umuntu wumva abantu umuntu ari gukora gutya kubera iki iwe bimenze bite ikindi cya kabiri batwegereje ubuyobozi nibaduhe n'uburyo bwo gufata ibyemezo twere gushyira mu bikorwa byavuye n'uburere mboneragihugu bwo kubaha abayobozi ariko nabo babubaye yes baca ubusumbane sibyo abaturage nidutekana dufite ubuyobozi buri hafi nabwo bumeze neza nta busumbane buhari buri muntu abona icyo agize icyo yakoreye cyangwa se n'icyabonetse tugisangira nta mururumba karege mpamya ko hari ibizagabana hari bizagabanuka wenda ikindi gishobora kugorana cyane ni ikijyanye n'ubukungu cyane nk'aba ngaba bo mu nkundamahoro urabona hari abantu ufata igikredi kiremereye akagifata atanzeho akantu yakubakamo ikizu yananira kwishyura akagiteza icyamunara yadeze kiri buri kabiraje ndabahehe inzu yaramvunye none igiye mu cyamunara na kredi ya banke ntirangiye
urabyumva imitungo iragize itejwe cyamunara umusoro uraremereye ubundi ibyo twavuga byose natwe reka twe kwibeshya cyane cyangwa se kugira ni duke mu byo tubona hakenewe ko sosiyete na ba nyirayo buri rwego rwicara sibyo mu mudugudu wacu n'umuryango wara ibibazo ingo zifite ibibazo mu masibo ingo zifite ibibazo muri ayo masibo ni izihe sibyo uyu mugore acuruza ibigori wamuha n'imineke yakira tukamuguriza cyangwa tukamuremera sibyo nyuma yaho ubwo tuvuze ngo tukabereba icyo mu isibo tukamenya buri wese icyo akeneye cya kabiri baba psikologe ari mu kazi no hanze mu ba prive baba bahari noneho ritubona abantu ufite ikibazo byibuze abantu bashizeho uburyo bwo gukemura ibibazo abajyana b'ubuzima bwo mu mutwe aho ngaho mu buryo bwegeranye yego byakemura byinshi mbere n'abahanga mumenye ko kanaka afite ikibazo mugafata ya mbere bimushyize kuko we ubirwaye ntabwo abizi rega nanuza na societe ushobora kwicara twazamura ibyo bibazo bagashaka abantu b'abahanga bagakora modire none se buri iyo twajyaga mu muganda haza ibiri byigishwe mu muganda sibyo ibiri byigishwe mu muganda yaba igihe cyo kwibuka hakaza inyigisho zizatangwa n'amasomo azatangwa niba ari amatora ari hafi aho sibyo isi bikazamuka ikajya mu mudugudu ikajya mu murenge dushobora kureba igitera ibibazo byose yego twamara kukibona tukishakamo ibisubizo noneho babahanga bari mu rwego buryo buri centrale hejuru bakarebamo ibyo duhuriyeho bakohereza ibisubizo no mu mudugudu mwakwitoramo ikipe ya batatu mushobora kwitoramo ikipe ya batatu ikavuga ati uyu muntu uko turi kubona yatangiye guhindagura imyitwarire arambara imihindurize aratuka abantu arakubita umugore mukavuga ati dutoye abantu batatu Yosefu kameramani na ntuza muzamusure ibyo byose ni ibintu bakwishakamo karege dusengera gutandukana oya ntitugatandukane ni ugusubika ariko dusongere gusubikira ahangaha ariko abantu bose babyumve ko ibibazo ubuzima bwo mu mutwe bireba buri wese nyirubwite we ntabyumva nk'uko twe turebera hanze ntabwo bwizana bushobora kuzanwa n'ubukungu bushobora kuzanwa no guta icyizere abaturage babi usabane buke ubuyobozi bushobora kuzanwa na covid bushobora kuzanwa n'akabi kose igishobora kukurokora ni ukubona aho wakwerekera ariko n'ukwakira akaba ari muzima ukwakira akaba ari muzima abantu bakakuganiriza ukaganira karege wirirwe dusubikira ahangaha umunsi mwiza abakunzi bacu ibihe byiza aho muri hose abagize ababuze ubuzima mw'ibyo byose baruhukire mu mahoro ariko abegeranye n'abantu bafite ibyo bimenyetso bimwe na bimwe twagiye tuvuga bagerageze bashyiremo bongere bagarura ubumuntu mu muryango amatorero nayihore amatorero amatorero twabisubitse twayihore nayo afite ibibazo byayo buri wese yicekinga impande ye wirirwe karege wirirwe neza ikiganiro cya karayifunge nakagaruka kandi dukomeze tubane mu biganiro byakozwe n'intumwa Yes